haraka nuro twashyize kuri indirimbo ka kamabuye ahirima ku muntu yego none nibuze kuko akobaza aho kavuye hanyuma abonye nyiririmbye ahita yibuka ka kandi uko yakabonye kamugezeho muri telefone oh arangije arambira ati uranyigishije hanyuma kuva uwo munsi arambira ngo nange ibintu ngiye kubishyiramo imbaraga koko ubuzima tuba mu bumeze nkare ya mabuye aduhirimaho zaburi nshya turabasuhuje bakunzi ba zaburi nshya amahoro y'Imana nabane namwe ngiye basuhuza ni twasagiye zo pamphile nkuko mubibona kuri kamera tugize umugisha kubana n'umukozi w'Imana twagiye ngo tumusabe adusuhuze yibwira abantu ariko ndatekereza ko ni bake bashobora kuba batakuzi ariko kandi nanone uri mukuru wo kwivuga yego murakoze nitwa Senga Isaï n'umukristo sengera mu itorero rya ADPR paroisse ni Nyarugenge no ku mudugudu nyine hari yabita mu gakinjiro ya ya Isaï urakoze tuguhaye kaze muri zaburi nshya yego ariko mbere y'ibintu byinshi reka tubanze dusenge yego kugira ngo twinginge Imana yadushyireho uburinzi bwayo Mana mu izina rya Yesu turagushimiye tugushimiye ineza yawe imbabazi n'urukundo ugira tugushimiye ukuteye imiterere yawe ituma ukwire gushimwa n'ibyaremwe byose iteka ryose turagutumiye muri kintu kigano tugiye kugira ngo yemere kubana natwe kuko turabizi neza urwayi uri kumwe natwe nta mubisha nta cyaduhangara nta cyatuvogera kandi ubaye uri kumwe natwe ibi bintu byacu wabishyigikira ukaduha amavuta ari wo mwuka wera kuko umwuka wera aramutaje muri twebwe yakora bimwe nyine wamuduhereye urakoze shyigikira Isaï nanyu shyigikire dusengeye imitima bazumva ibi kugira ngo Imana ihindure imbibe nziza nta wundi muhinzi umeze nkawo waho ni wowe wenyine uhinga mu mutima ukawuhinga ku buryo ubutera mishaka kuteramo bikera ndakwinginze wumve gusenga dusengeye imitima y'abazumva ibi bintu bisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Isaï tutarajya mu bintu byinshi. Banza tukwakire n'indirimbo imwe noneho twinjire mu kiganiro. Murakoze cyane. Hari indirimbo imaze igihe ariko ndayikunda. Ndayikunda cyane nibaza yanafashije abantu benshi. Wenda hari no abara bayumvise bwa mbere ndayikunda yitwa Ujumba hafi Yesu. Yesu we ujumba hafi Yesu ujumba hafi Yesu we ujumba hafi Yesu ujumba hafi uzima mbamo Gauri munsi Yesu ujumba fi munambarangwana zauri munsi Yesu ujumba fi tunsigenge nyine omwa Yesu ujumba fi Yesu we ujumba fi Yesu we ujumba fi Yesu we ujumba fi Unje ukumbabarire mwami umugaragu wawe ujumba hafi mugiye cy'amakuba yanjye mwami Yesu ujumba hafi Yesu we Ujumba hafi Yesu ujumba hafi
Yesu we ujumba hafi Yesu we ujumba hafi ururugendo rubaye rurerure umutima urakunze umubiri uranze Tunsige njenyine Mwami Yesu Ujumbafi Mumwijima wo mu nzira Mwami Yesu Ujumbafi Yesu we Ujumba hafi Yesu Ujumba hafi Yesu Ujumba hafi Yesu Ujumba hafi Amen Njye ku ruhande rwanjye urumwe mu bahanzi mu Rwanda nkunda ariko ndakubwira impamvu imwe ngo ukunda ntago rwa mbere mbikubwiye nkibutse umunsi nigeze nabikubwira umunsi wazaga kuririmba mu cyahoze ari TTC Kavumu yikabgaye ah oui ndabyibutse urabyibutse urenze muhanga gato yego nkunda iki uririmba Yesu amen imana ishimwe mbikunda kubera ko ubundi nibwo butumwa bwiza ubutumwa bwiza ni Yesu ntabwo butumwa bwiza ari kindi cyose twaririmba cyangwa twakwigisha nibwo butumwa bwiza hanyuma Izaya niwe yaranavuze ngo ni nge nzira ni nange kuri yego arangije aravuga ngo ni nange bugingo yego aravuga ngo nta ujya kwa data nta mujyanye nuvuga ngo ni uzinzira igera yo gusa yego iyi ndirimbo yiririmbye bitewe n'iki bo iyi ndirimbo nayiririmbye bitewe n'ubuzima mbona abantu tubamo buri munsi urabona hari igihe umuntu atangira urugenda bikunze abikunze ukabona nyine abirimo pe ariko mu gahe gato imbere ugasanga byahagenze ukundi hanyuma ndeba ngenda nsoma amateka y'abantu bamwe na bamwe abona bashije kumenya ya donc banditsweho ngenda ndeba nabo nabo tuziranye maze igihe kirenga imyaka 10 ndirimba indirimbo zo z'ubutumwa bwiza hanyuma ndeba uburyo rero hari abo rwose twatangiranye bona ari sawa ejo ukabona byahindutse ukundi n'imbere satana bakihiga ndareba ndavuga nti dukwiriye gusaba Imana ikatuba hafi mu buzima bwa buri munsi hari igihe umuntu aba yumva umutima ukunze ariko umubiri ufite intege nke ibyo nabyo bibaho urebye ni muri ubwo buryo nayanditse kuko nabonaga none unarebye nibihe tugenda twinjiramo uko ibihe bigenda bisimburana dukwiriye kurushaho gusaba Imana ikatuba hafi hanyuma reka dusubire inyuma gato ya noneho watangiye kuririmba ryari nkuko nabivuze nitwa ubundi ku mazina nitwa Uzayisenga Izayi ariko mu rwego nabaye nkubihinamo nandika donc ubundi gukoresha Senga Izayi yego nk'umuhanzi ariko mwiranga muntu Uzayisenga yego hanyuma ndumunavutse nsanga ababyeyi bakijijwe ni nge mfura ni igishuri ry'icyumweru ndivamo nza kuririmbaho muri korali papa aririmbagamo agahe gatoya nabwo hanyuma mbivamo nza gukomeza gutya rero ariko sinayise ndirimba ahubwo hari igihe nigeze gusenga ndavanda ariko kumfite imbaraga unakorera iki Imana ntabwo ibi bintu sinabikoze nku ari umuntu nabirebeyeho cyangwa wenda kuko na tunatangira kubikora nta n'amafaranga byabagamo meme n'uyu munsi n'umugisha no gukorera Imana hanyuma birarangira rero birakomeza kugeza uyu munsi urebye imyaka kuva ntangiye imyaka 10 irarenga imyaka 10 irarenga nawe bari gihe wambonye muri TTC hashize igihe kinini so hanyuma ndacyari umusore ariko Imana nimfasha nzagutumira nzabatumira yego hanyuma indirimbo ya mbere watangiye kuririmba
harimwe izwi yakunzwe cyane nagiri mu mpamvu zatumye ngutumira muri iki kiganiro kuko njyewe mbaye nduririmba najya ndirimba menezira gusa njyewe iyo niyo ya mbere namenye ese mu byukuri ndirimbo ya mbere wawe waririmbye ni iyihe indirimbo ya mbere naririmbye cyangwa nanditse yego wanditse ba indirimbo rero nanditse bwa mbere buriya kwa data ni mwijuru iri mu mwe mu ndirimbo nanditse urana yiririmbaga no mu buryo butari kanzu wapi ubwa mbere narayanditse noneho mfite nyine amagambo igitero cya mbere cya kabiri cya gatatu byose na chorus mfite noneho nkajya nyiririmba mu buryo burizuke buriya abanje kubazuke njya mbyibuka hanyuma biza kugeraho rimwe kuko kenshi yo ndi kwandika indirimbo njyewe ntabwo nshobora kuba nicaye nk'editinga ariko apana kwandika noneho kenshi yo ndi kugenda n'amaguru hari gihe nshobora gufata nk'urugendo nkumva mbindimo ngafata nk'urugendo nk'isaha cyangwa iminota 30 n'amaguru biraza biraza kenshi rwose yo ndi kugenda n'amaguru pe kenshi rero man ntizirige guhimodoka urugendo n'amaguru nubwo yayima nzajya nzajya nyishyira ku ruhande kwa kundi umuntu ajya gukora siporo kugira ngo ibyo bihe byiza ariko si ubwo buryo gusa nandikamo noneho niyo ndi mu rusengero niyo ndi mu rusengero umuntu akabwiriza ngakurikira ngafashwa nabyo biramfasha hanyuma rero indirimbo na kwa data ni mu ijuru navuga ko ari imwe mu ndirimbo ya mbere nanditse ariko nkajya nyiririmba ari zuke ubwo wayirimbaga gute cyo gere muri zo bo biragoye kubona bisubiramo biragoye ko nabisubiramo ariko yari zuke rwose ndabyibuka nari narakoze na urabona twe dutangira kuririmba hari ibintu bitari byaza habagaho icyo bita diskette yego na ma diskette na ma diskette I don't know diskette nibuka ko nagiye no kuyikoresha ku muntu wayinkoreye Yo bango no gucurisha diske. Gucurisha diske. Hanyuma arayinkorera ayikoze ayikora rizuke. Numva ntabwo ayikoze neza. Nza kureba undi muntu nawe ayikora rizuke. Hanyuma ndabikomeza gutyo. Rero rimwe ndi kugenda n'amaguru kwa kundi ndabyibuka n'ahantu nari ngeze ndi kuhibuka mu mutwe. Numva bije ari kantu. Noneho kubera ko nari ntaragira handi hantu nyiririmbo uretse ku mudugudu nasengeragaho nza gukoresha muzike iri country hanyuma rero iza no gusohoka gutyo iri country reka tubanze tuyiririmbeho iza yindaza ko kubaza ibibazo byinshi kuri murakoze cyane zambwira sindurabeho wasiwe w'imiruho umubiri na satani Babwire ndindatashe mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso zambwire sindurabeho wasiwe w'imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe Mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso kwa data ni mu ijuru areba mu kwizera umurwa w'amahoro n'ibyishimo duteka niringiye kuzinjira Murugo rwo kwa data tukibaniriteka haleluya niteka zambwire sindurabeho wasiwe w'imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso zambwire sindurabeho wasiwe w'imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe
Begu munezero mwishi nibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso mu nziri ijya mu ijuru ubwoba ntabwo butwica ibyorezo by'amapfa indwara no gupfusha nibyigiye gitoya tukiyerera iwacu tugasiga isi mbi isi y'imiruho mu nziri ijya mu ijuru ubwoba ntabwo butwica ibyorezo by'amapfa indwara no gupfusha nibyigiye gitoya tukiyerera iwacu tugasiga isi mbi isi y'imiruho zambwira isi nurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso zabwira isi nurabeho wasiwe w'imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso umunezero muri isi akenshi uhinduka mwamaganya ariko mu ijuru tugezeyo tuzakirwa na Yesu Kristo Imana izaturirimbira na nyanza fati nanga ncurange bizaba igitaramo gihoraho mwihangane tuzaruhuka umunezero muri isi akenshi uhinduka mwamaganya ariko mu ijuru tugezeyo tuzakirwa na Yesu Kristo Imana izaturirimbira na nyanza fati nanga ncurange bizaba igitaramo gihoraho mwihangane tuzaruhuka zambwira isi nurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso zabwira isi nturabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ndindatashe mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso mbega umunezero mwishi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso Izayi urakoze nibuze tunyindira ntago abantu bari kuko batari kumbona yego ntago babibona Imana ishimwe ariko ndafashijwe Izayi iyi ndimbo iririmba uwo wumva bimeze gute Burya rero hariho hari ukuntu umuntu yaririmbye indirimbo nyinshi agira iyo ushobora kumubaza uti se indirimbo ukunda muzawo kurusha izindi n'izi ni iyihe buriya hari igihe ufite indirimbo nyinshi ariko byaterwa n'ibihe urimo bigatuma ukunda indirimbo imwe wenda muri icyo gihe akaba ari iri kugufasha ariko pe kubeshya n'icyaha iyi ni indirimbo nange itajya inshiramo hari njya kuza mu gitondo hari ijambo nibutse muri iyi ndirimbo sinzi ukuntu byanjemo na ku gitero cya mbere haravuga ngo
kwa data ni mwijuru mpareba mu kwizera hanyuma nabitekereje mpareba mu kwizera numva bigize ukundi kuntu binyubaka hanyuma ikitero cyanyuma rero nacyo ndagikunda abatse ko ni cyakabiri byose ndabikunda umunezero wo mwisi akenshi sinavuze ngo igihe cyose ariko navuze ngo akenshi uhinduka mwamaganya cyangwa samarira ariko mwijuru tugezeye tuzakirwa na Yesu Kristo Imana ishimwe amen kabiri Imana ituririmbire bizaba igitaramo gihoraho ndangije mbwira abantu nti mwihangane tuzaruhuka indirimbo ndayikunda suko ari cyo gihe uyimbarije ariko ngira ngo nahandi hantu hari umuntu wabarigeze abone ikindi kiganiro nigeze nkora hariho hose iyi ni ndirimbo itajya inshiramo ndirimbo numva y'ibihe byose kuri njyewe icyampa nkazabona n'abandi bantu bamfasha kubyagura akaba yaririmba nko mu zindi ndimi maze kuyishyira mu giswahili narayikoze ndayifite ikintu ntarabonera uburyo no kuyikorera video ariko mu giswahili nayishyizemo hanyuma bo no mu zindi ndimi mbonye n'abandi bantu rero babikora akajya akasangiza abantu byaba ari byiza kurushaho eka icyo gihe uyihimba hari nko mu bihe mwaka bo indirimbo ntago nakita ko sinavuga ko nayihimbye ni nkishurirwa ntago navuga ko nayihimbye kuko uko mbyibuka neza nta rupapuro nigeze mfata ngo nandike ijambo kurindi ari ukuntu ushobora kwandika wenda abantu bakoresha uburyo butandukanye ariko ari ukuntu ushobora gufata nk'urupapuro ukajya wandikaho amagambo tuvuge n'urugero ugiye gukora indirimbo yitwa kwizera noneho ukajya ufata wanda amagambo wumva ari ahura no kwizera ukajya uyandika ku rupapuro noneho muri ya magambo menshi ukazayasoma ukagenda ukuramo uburyo urabitondeka ku buryo bwiza ndavuga uti iki ni igitero cya mbere iki ni cya kabiri iki ndakigira cya gatatu bikarangira gutyo ariko kuri iyi ndirimbo ntabwo nibuka rwose ko hari igihe nigeze mfata urupapuro ngo nyandike byagenze gute kuko uraririmba amasengesho ndabyibuka ijuru nk'uwarigiyemo bo mu bintu binkunda mu bintu nkunda ijuru ririmo ijuru ririmo kubera ko hano mu isi koko nk'uko twabivuze umunezero waho ujya uhinduka amaganya hari umuntu umwe w'umuhanga wavuze ngo burya ahantu hose haterera haba hanamanuka ni ukuvuga ngo nahamanuka aho rero n'ubundi haba haterera bivuze ngo burya urebye neza nta buzima umuntu abamo hano mu isi wabamo utakenera Imana uyu munsi ushobora kubona nta mpamvu ihari yatuma ukenera Imana ariko urabona nk'ubu corona yaje ntawe yateguje kandi abantu twese isa naho ituringanije bo hari n'ikindi gihe umuntu agira n'izindi ngorane ze ku ruhande swate ukarwara cyangwa se ukagira ikibazo mu muryango urushaka undi rukubere rwiza munezero wo mwamisi niko bibyenda ariko mwijuru tugezeyo muri hari umuntu wavuze ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko umwamagira neza ni mu mwikomezeho buriya ntago ushobora kubyumva nk'uko biri utari wasogongera utari wasogongera ariko nubwo buryo ntago nigeze nyandika byari kwa kundi mu masengesho ya biza ari nkishurirwa urayiririmba yego hanyuma mu buzima bwe wa warigeze ugira nk'amahirwe yo kwerekwa ibintu byo mwijuru ntagiye nigeze mbyerekwa n'abantu byaje muri iyi ndirimbo gusa gusa yo hariho nk'umuntu Imana ibiha akaba azi kubisobanura neza ukumva arakuzamuye mujyanye neza hari abahungu dufatanya gucuranga bajya batujyana rimwe na rimwe hari igihe turirimba wenda twaririmba nk'indirimbo bakaba bafashijwe nubwo nabo bari gucuranga ariko wenda umwuka wera nawe akabijyamo bakabyumva noneho twaba dusoje bakambwira ati wadutumbagije umunsi rero hari igihe uhura n'umuntu nawe akagutumbagiza akakugezayo koko ukahareba noneho wanakurikiza ibyo wasomye muri bibiliya ngo iby'amaso atarigera abona n'iby'amatwi atari yumva n'ubwo buryo iki gihe ndabitekereza ko byanze byemeye indirimbo utayimaranye igihe kiri munsi imyaka icumi
icumi rimo irarenga ndahita mfatiza indeba hano imbere mukureho imyaka 10 ndeba ukuntu yanganaga ndashaka kukubwira ko ntabwo bishoboka ko bwa rubwenge bwawe baguhi bibintu uwo mwuka wera rufite kiragihe uracyamufite mbo umwuka wera ndacyamufite ndacyamufite kuberako uracyamwumvira kuko kuba tumufite na kimwe kimwe no kuba yakwemera kukuzanira ikindi kintu kimeze gutya uracyabyemera cyangwa nawe urabona ko yo guhogoza ko hari umwuka mubateye mu bahanzi barigana naho ngo bigane Kristo bo ubundi rero burya yurebye neza umuntu yagombye kwemera kuba igikoresho umuntu yagombye kwemera kuba igikoresho kuko Imana n'izi nyota abantu bafite mu mitima buriya rero iyo wemeye ugaca bugufi ugakoreshwa biba byiza kuruta uko washyiraho tekinike zawe buriya tekinike z'umuntu nawe ushobora kweditinga ugashyiraho akawe ariko ntibibe ubuzima ntibibe ibintu bihoraho kumva ko tujuru wishoboye kumva ko nyine hari n'ukuntu buriya nuko abantu batajya babivuga cyane cyane bavuga butumwa cyangwa se abaririmbyi cyangwa undi muntu wese w'umukozi w'Imana hari n'ukuntu bimenyera ukajya wumva ko wenda tuvuge niba warigeze kujya inyamagabe n'urugero ukabikora neza noneho ejo wenda ku Gisenyi bagutumira ukumva ko kuva warabikoze inyamagabe na hariya byanze bikunze biragenda neza Imana iyo uri umukozi wayo ishaka uburyo ikwereka ko nundi munsi ikagwanka gasopo buriya ntabwo abantu bajya babivugaho ariko hari ahantu ugera ikakubwira iti ikabona watangiye gusa n'uyisiga wowe ukagenda wenyine ikakureka uvaye uvanye isomo ku buryo nundi munsi uhora na bwa bwoba mu mutima uvuga uti Imana unshoboze tujyane hari umwe mu bagabo nkunda mu Rwanda yego ni Rutayisire Antoine yego umunyara magambo abiri yavuze numva nshaka ko turubuganiraho iki kiganiro yego ukivuga kuri ibyo yigeze yavuga ngo yigeze yabwiriza ahantu nyuma ngo yabemeje Imana nabwo ngo undi munsi ni wongera kubikora kuri sinzongera guhagarara nawe byiteka urakavuze ko karonda kibuka ariko twitwaganira mu kiganiro twakoranye kimwe arambira ngo ubona uko abayobozi abana b'abayobozi yego donc ya fashe mu gire rwa general abango general abarinzwe kubundi rwego kandi n'umuryango wose no kurindwa ashaka kugaragaza ko nubundi baba bari target kubanze agaragaza n'urwego abakozi w'Imana tubaho target kwango niba mfite urwego rw'umukozi w'Imana ndi target ku rwego ko nabana banje bazaba satana bahiga kuko njye bashaka kumbora kamubona ego wowe nk'umukozi w'Imana hari imyaka mwagezeho murahitinga mutari na benshi akoresha ayo magambo kuko niyo akorwa mu buhanzi ntabwo mwari benshi icyo gihe ni ibihe bitero bikomeye wibuka warashwe ukavuga uti koko iki gitero cyagikwiye gukora ku muntu nkanjye ese izo ntambara zo wazirwanyemo gute mbaje ikibazo gikomeye gisaba gutekereza ariko nk'intambara nahuye nazo ni z'abanshi intege urumva hari igihe ziko ni igihe wajyaga mu iteraniro ukajya wajya mu iteraniro wataha kumva nk'umuntu nyine navuga nk'ibicantege kakubwira ati ukumva arabi hari n'abatinyukaga akaba yaza akabikubwira fata ibi bintu rwose wabireka si ibyawe ariko wakibuka ko wavuganye n'Imana ugakomeza ibyo rero iyo bibayeho yubaye umunyabwenge ntubireka uhagarara ahubwo uhoraho noneho urushaho gushyiramo imbaraga ukarushaho no gusaba umwuka wera kugira ngo agufashe ariko bimwe mu bintu byagiye bimbera imbogamizi nagize hari agahe kabayeho nk'ako nyine urumva hano igihe ubutari wamenyera guhagarara kuri stage neza hakaba hari abantu rero baba bumva nyine wayuzura nk'uko wenda hanze yabibonye bo ibyo nabyo nyine abantu urabizi mu rusengero habarimo ingeri nyinshi z'abantu bumva kandi ibintu mu buryo butandukanye izindi mbogamizi nahuye nazo kuva ntangiye kugeza uyu munsi cyane cyane ni support ntabwo ibintu byacu si kenshi ubona ko abantu babyumva birabafasha ariko
kudutera inkunga nicyo kintu gikomeye kuko yambyibuka nkiriya ndirimbo ujumba hafi iriya ndirimbo ujumba hafi mfite ubuhamya bwinshi bwinshi bw'abantu nagiye numva hari umuntu we none ejo buni wansekeje arambira ngo yagiye mu rukiko agiye kuburana ariko akajya yumva ntazi kuburana kandi akaba nta bushobozi bwo gushaka umwavoka arangije arambira ngo ati yo ni wowe waririmbye indirimbo nini ngewe arambwiye ati yaramfashije cyane ati tugiye kujya kwinjira mu rukiko narasohotse ku hirya nko kugikuta hanze yose y'urukiko akajya aririmba ati Yesu umbe hafi Yesu ujumba hafi mu buzima untambara ndwana za buri munsi ujumba hafi nuko ntiyambwiye bigu finali ariko urumva nabyo ni byiza akabane nabandi hari umuntu umwe w'umudirekteri sinzi niba azabona iki kiganiro mu mudirekteri ahantu barantumiye mpageze nyine we ntago ibintu by'Imana abyumva ntago yabyumvaga yumvaga ari ibintu biraho akavuga ati ariko kuva ikigo babyoruganije bagahitamo ko ari bahamagara Sava araza aricara kame murumva ni directeri kandi ayoboriye ikintu gikomeye hanyuma mpageze hari akantu rero twashyize kuri indirimbo kamabuye ahirima ku muntu No. Nerebuze kukakubaza aho kavuye. Hanyuma abonye nyiririmbye ahita yibuka ka kandi uko yakabonye kamugezeho muri telefone. Oh arangije arambwira ati uranyigishije. Hanyuma kuva uwo munsi arambwira ngo nange ibintu ngiye kubishyiramo imbaraga. Koko ubuzima tuba mu bumeze nk'ari amabuye aduhirimaho. Hanyuma rero hashize nk'ukwezi twongeye guhura. Arambwira ati rwose ubu ngubu ahubwo ni ukuzongera nkagutumira noneho ngewe ku giti cyanjye tugakora igitaramo dusaba Imana ngo itube hafi. So rero ubona ko abantu barabyumva biraryoshye ariko support ni ikibazo kubera ko ngubu mfite album nakoze ndayifite nshya ariko ndacyafite imbogamizi zo gusoza ama video maze gukora video zigera muri 5 izindi sindabona uburyo. So rero support nayo ni indi mbogamizi urebye nibyo. Hanyuma muri uyu murimo w'Imana njyewe niko nkibona kandi kirambabaza. Uburyo amaturo aba repartitionne donc uburyo agabanywamo. Amaturo mu rusengero. Ntabwo ntinya kubivuga. Ngende umurayiki. ubona uko bibiri ivuga yakabaye agabanywa siko bikorwa agira ikiciro runaka ageramo akagumamo abandi akabihorera ariko Paul abisobanura yavuga ko umuntu wese uvunwa n'umurimo wo kuruhimbi akwiye kubonaho kandi niko byari biri abarewi bose babonagaho uyu munsi umuhanzi ntafatwa nk'umukozi w'Imana ugize icyamaze kinini afatwa nk'umukozi w'Imana nyine uri aho ngaho umuntu wese yakenera akamubona igihe kandi atamukeneye ukabura aho ngaho uri umuntu nk'abandi ari nayo mpamvu hari ntekereza ko bibahenda bibagora gukora izo ndirimbo ariko biraza gutuma nibaza gutya bagiye bavuga ngo abahanzi mucuruza impano Imana yabahaye izayi iryo jambo ko ryavuzwe hari imyaka ryavuzwe munanye ndaryumva koko kandi icyo gihe ndi yumva ndi mu bintu byo gukora indirimbo nyinshi muri studio bazi ni akintu twagiye duhahurira narebo imvune bibamo wowe wabyumvaga gute iyo bavuze ngo abahanzi ngo ntago mukorera Imana mu mucuruza impano mu byumva mute bo icyambere nka kirya umbwiye cy'amaturo yo mu rusengero kiracyo nako nakivuga kiracyo nako ni imyumvire yanjye ndabizi ntago nakivugaho kubera ko mbivuzeho nkanje bishobora ku biriya byo mu rusengero ntibikureba yego impamvu ngiye ndi umurayiki yego urakoze nyuma icyo kuvuga gucuruza impano gucuruza impano koko sinzi umuntu ubivuga uburyo bivuga ariko nawe urabizi ko bivuga byaravuzwe ndabizi buriya nuko byaba birebire ariko indirimbo kuyikora ukabona ura okay na twavuze ko ni support donc ni hari ndirimbiza wa yanditse n'umwuka wera akagufasha nibyo ariko muri studio ubu uyu munsi urabona muziki igenda yevoriwa noneho usanga nk'ubu indirimbo ya audio wenda audio gusa ushobora kuyikora nibura guhera ku 100,000
kuzamura by'amanyarwanda eh noneho video iyabigerageza kuba video nziza nibura wende igerageza utazi compaye n'izi zaba bakora indirimbo za sekira bakora nibura hera muri 250 250 ariko nabwo ubwo niba abantu bagitangira eh harimo negotiation hanyuma fata ayo mafaranga indirimbo 10 audio kera bikiri hari ubundi buryo bita programmation byose bakabikorera kuri keyboard ya studio yego ariko ubu ngubu umva ko bitagifite imbaraga baba umuntu agerageza gushaka ucuranga gitari base solo bo ni ngoma na piano noneho nuriya ubi donc ubihubuza kibikabikindu kimwe yego ari we bita producer yego ntabwo ngewe nshobora kwemeranya n'abantu wabicuruza gute se nta kubicuruza ahubwo abantu bari kutwumva mukunda ibyo dukora mutwegere mudutere inkunga mudufashe turusheho kubwira abantu ko kwa data ni mwijuru uzi impamvu buriya ibyo bibazo bibiri nabihuje by'amaturo yego nibyo nibya abahanzi yego hari umuhanzi aririmba indirimbo za sekira yararimbye ngo uwavuga imvune y'abahanzi kuko bandika bibagoye n'ibiki n'ibiki mbivuze gutyo kubera ko ni umuco mubi uriho mu bitwa abakozi b'Imana bakubwira ko ibibazo bya pasiteri bikimurwa n'amaturo yanyu ariko ibyanyu bikimurwa n'amasengesho agaribyo hanyuma nkavuga ngo koko ni gute twebwe batwoheza kujya gushaka amaturo tubazanira twebwe ibyacu bakatubwira kubisengera tubishyira Imana donc hari ibibazo bikemurwa n'amaturo twatuye hari nibazo bikemurwa n'amasengesho tuzasenga umuhanzi uzajya muri studio akakora bira byose kwango tuzabone Isaiye kuko ndahamya neza ko yudakorera kwa data ni mwijuru iriya ngoje muri studio ntago abantu bari kwimenya ntago abantu hagacira amafaranga arakuba ati wowe ibyo ari Imana ni Imana yagohaye izanagwa management yabo ariko ya mpana yabahaye yo kubwiriza no kuyobora yo Imana yagenye amafaranga bira ni byabo ibyo bituma nshaka ko abantu reka dukizwe tunamenye ukuri twe kukomeza kubaho mu bintu izayino udacuza album yawe ngo ushakemo amafaranga azatuma ukore ya kabiri uzayakurahe biragoye imana ariko izabikora imana izabikora ntekereza ko hari igihe imana izabikora wenda niba hari ababitekereza gutyo ibakore ku maso bahumuke babone ibyo dukora uko bi nukuri ukuba baguhamagaye kuri stage ukaba igitaramo baguhamagaye ubu ngubu bisigaye bigoye hano mu Rwanda kandi usanga wenda byaba ari byiza uza birasaba kuzana team cyangwa se niba wenda hari instrument ufite uzi gukoresha uyikoreshe no tuvuge n'urugero uzanye nk'abacuranzi abacuranze hari igihe nawe ataha yananiwe ni batandatu yego wenda uri bugiye kuri drum uje piano kuri zo instruments zose noneho wabategeye waba hari nabate ashobora no kwanga akavuga ati se izaye nubwo tujye gukorera Imana kugerageza utu deplace donc yaba twari dufite abantu babyumva natwe bakaba mu ruhande rwacu noneho hakaba ari nka support donc bya naba byiza cyane uziko niyi ndirimbo y'igitaramo kiri mu ndirimbo za ryoshye uziko nuvuga ijambo ry'Imana bitabyoro bigenda donc uba wumva yereka tujye tuvugisha kuri buriya mpamvu mbi kubera uko byarambabaje nta kitwa iterano kitari mu ndirimbo ntago kibaho ntago byaba biryoshye cyane oya ntago kibaho icyo gihe cyakwitwa amasengesho iterano kwa nyungu gitwa iteraniro nyine ni nkamba ino katolika igira protokole zayo kwa ngo byitwe misa bifite amategeko byakurikije kwa ngo bizitwe igitambo cya misa no kugira ngo ikintu kitwa iteraniro nuko habonetsemo ibyo gusenga ibyo kuririmba n'ijambo ry'Imana hanyuma rero dukunda kwifata nabi reka tukimukeho nagahinda agahinda k'abahanzi ndakazi kuko turagasangiye biriya ntago tukibivuga nta nubwo nuko ari nka ububimbajije akubundi njya nirinda ko navuga ku bintu erega Isaiye uzima muhubwo mbikubajije nibuka muri bibi igihe twahuraga nyine icyo gihe hari muri 2012 hari birashoboka hari muri 2012 duhurira aho ngaho kavoma wari ufite icyivuzo uti mu nsengero ndabyiko ko twakuramitse ibiganza tugusengera Imana izampa ibyuma kuko mbonye ibyuma nibyo
sha ubuze ibintu nange ndabyibutse ibyuma akuzi uzi tuvugana urugero ufite nka instrument zawe tuvuga reba nkano mu Rwanda mu Rwanda uragenda ugasaba leta ukandika impapuro zisaba noneho bakakwemerera tuvuge n'urugero reba nka hariya mu mugi hariya hagati y'inzu yo kwa makuza n'ara muri car free zone yego urabona nkuko uri urahasabye leta ndishobora kubyanga ibona ari ibintu ibona bitari bitazana urugomo noneho urahasabye ufite ibyuma ugize ngo uhagiye wabura nabantu 25 kuyeyo bavuze bati nange nibyo koko nange mfashuru ndahinduye agafata urugendo cyangwa se akagira nabandi bahongererwa imbaraga ariko none uramutsugereze rero mu buryo bw'igitaramo kugitegura nubyo none ni ibintu binini instrument mana yanjye ama repetition gusa imana izagenda ibikora kuva ubitekereza byanze bikunze ari nundi nawe ubitekereza gutyo nkuko ubitekereza bizagenda bihura tugera igihe tugira support ikwiriye ariko reka nkubaze ujyuvuga urumuvuga butumwa narakumvise ubu turamutse tugiye tukabipanga wenda rimwe mu mezi abiri cyangwa rimwe mu mezi atatu wenda tubare rimwe mu mezi abiri bishobora no kuba rimwe mu kwezi tukagenda tukajya inyamagabe tugasaba ahantu ngaririmba indirimbo eshanu ukabwiriza hakaza undi ukabwiriza wamara kubwiriza ngashyira indi zindi ndirimbo eshanu byaba ari ibintu bisanzwe gusa oya ntabwo byaba ari ibintu bisanzwe byanze bikunze nubwo umuntu atahita yemera uwo mwanya ariko akazi k'umwuka wera nicyo kamaze umwuka ni ugenda yemeza abantu buhoro buhoro ako kandi akavuze mita nibuka ko ivuga ubutumwa twararyishe turifata nabi kubera ko byari bihagije ko niba Imana itadukeneye yari kubwira abantu bose bakihana bigakunda ariko kuko idukeneye iratubwira ngo nimugende mwego icyo musabwa muzavuga ibintu mu mwuka wera zabyikora cyane uyu munsi tudahagurutse ngo tugende tujya kunyamagabo warutekereje njyewe nawe dukora ibyo ngiyo dukoze ntabwo abantu bari nyamagabo bazakizwa harabataza none kandi bisaba ko umuntu yumva twebwe twahagurutse niyo mvuze ngo nimugende mu mahanga yose yego bivuze ngo kandi umwuka wera n'ubundi muri mahanga hose ariyo yego naga kuko ibintu abantu atabyumva izi ariko wibuke kera sinzi n'impamvu nyine bigenda bihinduka ariko kera abantu bajyaga bafata ingoma ibyo twitaga amavuna yego ukabona ako leta yabyangira iki ntishobora kubyanga ntago bishoboka kereka babikoze mu buryo bw'akavuyo ntago leta yabyanga none se ko yemerera aya masosiyete yandi y'ubucuruzi bakamamaza ntabwo ibintu babikoze neza ntibishoboka ibyo rwose ndabizi si ubwa mbere icyatuma nkwemeza ibyo leta itabyanga njyewe nakoze icyumweru cyose hano Nyabugogo muri bino bitarane byari bihari bya compassion byashinzwe na compassion hano imbere y'indi soko ry'abajizungu zagiye ya Nyabugogo urana na hantu hatoye ubundi nanubwo ha parike imodoka 10 biragoye ariko leta yarehemeye tuhakorera ibitaramo icyumweru cyose cyashira niyo niyo ugiye ukabisaba banaguha n'abapolisi kuko hari abapolisi benshi bakaza bagacunga umutekano aho igikorwa iki ni mu muhanda please ni buhanzi reba hano Nyabugogo ugiye kuzamuka dobandi niko bahita la flechere gusa nuwango ni ikibazo cy'uko abantu ntabwo tuzi ikimana duhamagariye twari dukwiye kongera kujya ku misozi tugahamagara bigasa no kuvuza impanda tugeze mu bihe bya nyuma bigoye biruhije twagombye natwe kurushaho gushyiramo imbaraga izayi imbere yuko tuguha kwa umwanya w'izi n'indirimbo muri urwo rugendo rw'imyaka yose habamo intambara nyinshi harimo abantu njya mbibuka hari umwe ntabwo mwari mu nzi nari mutoya nakundaga no kuba niceye turi kuganira turi benshi muri studio cyane twahuye kwa Gideo. Mega. Uramwibuka. Ubu muri Kenya. Ndamuzi. Kukica tukaganira nkumva ibiganiro byinshi muganira mwari bakuru nge nkacika nkabihora kuko ndu umwana nkabareka. Ariko urebye iryo tsinda. Abasigayemo bakora n'abakora mu buryo ubona bugihuye ni na discipline y'itorero. Ubona ari bake. Sinakubwiye se bamwe bahara abacika intege. Ni iki cyakubashishije kugira ngo wowe utagenda nkuko abandi bagiye? Bo, njyewe rero buriya hari irandirimbo ujyumba hafi naraho navuze ngo mu mwijima wo mu nzira urugendo rubaye rurerure umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke yego buriya ntagihe ubuzima buhora bisa naho ari kumanywa
hari igihe bigeraho bukira bukira ukabona ni mu mwijima ukagenda ukabakaba cha mu rugo ibintu byari bibira amahoro ubona ari sawa ariko ukabona ibyahindutse none rero igihe iyo kigeze nk'icyo kuko abantu twese nta burya navuga ko nyine urugendo ni rumwe iyo rero ubonye bigezaho hari igihe urushaho gupfukama ikindi turekure buriya niyo wagira intege nke zingana gute ariko komeza winjire mu rusengero ukugenda wumva bavuga ugenda uhemboka ukugenda wumva none n'igihe kikagera imana igareba na wa muhate wagize atari uko uri intungane ijana ku ijana ikareba ya nyota ufite ikongera ikadudubiza nta yindi nta zindi mbaraga navuga nta bundi buhanga nakoresheje nta kindi kintu kidasanzwe uretse ko nkomeza mbwira imana nti imana rero nange uzamperezo ryiza urabona imyaka yo kubaho mu isi sugize ngo ni myinshi urumva rero kandi twamaze kumenya ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi ntabwo niyo numvise nk'iyo ndirimbo kwa data mu ijuru bituma ndushaho hari abantu bigeze kungira inama bambwira tujya kuririmba indirimbo zisanzwe nizo zinabamwe amafaranga umuntu umwe yigeze kuza arambwira aranyigisha sha mfitangwa kuri andirimbo ivuga ngo uwanyimika nkaba umwami w'ishyanga rinini rite ako kantu katuririmbiriza iyi kwa ko ngako ako ngako ako ngako ntago wendrike abantu abantu baze abaribo baza kukari bajye mu gitabo cy'indirimbo uwanyimika mika nka umwami w'ishyangari nini rite ndimbata icya cyose sinabikunda nuko imare guhumugisha nge mpisemo Yesu umucunguzi wanjye amaita mone bishije amafaranga isunyibutsa kandirimbo naririmbye nayo ivuga ngo ni Yesu wenyine tukaba bigenzo bikemera ni Yesu wenyine guhitamo neza n'uguhitamo Yesu Kristo kugenda n'uyobe n'ukuyoborwa nawe kujyana n'utagusiga n'ukujyana na Yesu kwambara neza n'ukwambara imico ngiya Yesu kuganira n'utakumvira ubusa ni Yesu gusa ni Yesu wenyine ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera ubwo yababajwe kandi bikomeye abasha no gutabara abageragezwa bose n'umugwaneza Yesu kandi yoroheje mu mutima niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsiyo nyamara ntibirikomeza imfuruka ni Yesu ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera yazuye umwana wa Yayiro nabyo biremera azura Lazaro amaze iminsi ine mu gituro uwo ni Yesu umwami yageze mu bukwe bw'i Kana ahindura amazi divayi agenze hejuru y'amazi abantu birabayobera iyo atashe mu mutima ataha amahoro uwo ni Yesu umwami ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikemera amen ntabwo indirimbo zirarangira ngiye kudushyiraho n'izindi nk'ebyiri yego hanyuma
nze nkubaze kuri album cyashye uri gukora murakoze cyane yego indi ndirimbo nayo ndayikunda iri mu ndirimbo natangiriyeho yitwa amaraso amaraso ya Yesu ndayikunda nayo amaraso ya Yesu uyagize umumaro yaduje tutari kumenyana yatugize kuba bana b'Imana data wa twese yatugize ishyanga ryera ubwoko Imana yaronse amaraso ya Yesu uyagize umumaro yaduje tutari kumenyana yatugize kuba bana b'Imana data wa twese yatugize ishyanga ryera ubwoko Imana yaronse tuguha icyubahiro ahabwa icyubahiro ni cyawe Yesu urangikwiriye amashimwe ni cyubahiro ni cyawe Yesu iminsi yose tuguha icyubahiro ahabwa icyubahiro ni cyawe Yesu urangikwiriye amashinge ni cyubahiro ni byawe Yesu iminsi yose ayo maraso yangiriye umumaro aho niho mbonera agakiza ayo maraso niyo soko y'ubugingo ayo maraso n'umuturi imitima tuguha icyubahiro ahabwa icyubahiro ni cyawe Yesu urangikwiriye amashimwe ni cyubahiro ni byawe Yesu iminsi yose tuguha icyubahiro ahabwa icyubahiro ni cyawe Yesu urangikwiriye amashimwe ni cyubahiro ni byawe Yesu iminsi yose zaririmbe neza Yesu yangiriye zayivuga hose bayimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose babimenye zaririmbe neza Yesu yangiriye zayivuga hose bayimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose babimenye iki nicyo kimara umubabaro mu buzima nuko ijambo ryawe Mana ryanzuye rimbera umucyo mwinshi mu nzira nyuramo injyana mu ijuru iki nicyo kimara umubabaro mu buzima nuko ijambo ryawe Mana ryanzuye rimbera umucyo mwinshi mu nzira nyuramo injyana mu ijuru zaririmbe neza Yesu yangiriye zayivuga hose bayimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose babimenye zaririmbe neza Yesu yangiriye zayivuga hose bayimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose
babimenye abatabizi bishwe no kutabimenya n'ukuri jambo ryawe mana rirema byose jambo jambo ryawe wabajije yeremi uti mana we mbese ubonye iki ati mbonye inkoni y'umurinzi uti wanoye neza uko niko ndindi jambo ryanjye kugira ngo risoze icyo naritumye zaririmbi neza Yesu yangiriye zayivuga hose bayimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose babimenye zaririmbi neza Yesu yangiriye zabivuga hose babimenye zavuga urukundo n'imbabazi agirira abantu be zabivuga hose babimenye Izayi nubwo wabona utarakuze ngo waguke w'umustari uhitinge ugere kure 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 sina nabikunda ariko uzagumone mwimerere ntago uzagajuka yego murakoze uzahora umeze nka wa mwenda umuntu agura akarinda apfa cyangwa ukarinda usaza udacuyutse kuruta uko wakwambara kino cyenda cyiza gisha yininga abantu bagukubona gatatu ati eh uriya n'intambutse hariye ariko wamumesa kabiri gatatu karangira ugacuyuka urakoze cyane watubwiye kuri gutegura album nshyashya bimeze gute bo album nshyashya nari nzi ko nuko byanciyeho ejo nagize impamvu nyinshi zituma mbyibagirwa nakoze CD nari nzi ko nzana imwe nkayereka abantu ariko fite album nshya hariho nirandirimbo ni Yesu ubikora hariho nizindi naziri anasubiyemo mu Giswahili ni ndirimbo unashyizeho 11 nyuma ubundi kurwana nyine ni intambara yo gushaka uburyo bwo gukora video zose zikarangira ubu ngubu ihari ziracyara ama audio gusa hari n'ama video nyine nkuko nabivuze make nakoze ubwo ndi gushaka uburyo bwo kugira ngo nandasigaye nyakore hanyuma ndimo ndategura uburyo rero bwo kuyishyira ku mugaragaro bwa zambera bwiza ya we nashobora no kuzifashisha zaburi nshya cyangwa n'ubundi buryo twe turabyemeye uruhande rwacu hanyuma waduha ku ndirimbo nshya zizahuka kuri album nibuze niyo waturirimbira agatero kamwe na Rofre bo hari indirimbo nakoze yitwa nganiriza Yesu akaba n'indi mu nshyashya zitari kuri nyine zitari muri zina ririmbye hari n'indi yitwa Yesu agira neza hari n'indi yitwa ntiwemerere Satani muhakanire ndibaza mu ndirimbo donc izo ntaririmbyemo harimo izo ngizo ya mo urashaka ko ndirimba gatoya yego bo kuririmba gatoya rero muri izo zisigaye nabitekerezaga nk'agaseke gapfundikiye nshaka gutera abantu amatsiko yego hanyuma ntacyo ntabwo uri bunciko utambwiye nsobanurira Yesu kuri wowe ni iki kuko ibintu byawe byose Yesu bo Yesu kuri njye ni ubuzima kuri njye ni ubuzima bwose kuko nkakurira nabiririmbye ndavuga ngo guhitamo neza ni uguhitamo Yesu kugenda ntuyobe ni ukuyoborwa nawe kujyana n'utagusiga ni ukujyana na Yesu kwambara neza ni ukwambara imico nk'iya Yesu kuri njye Yesu ni igisobanuro kinini n'ubuzima bwa none n'ubw'ejo hazaza kuri njye Yesu mufata nk'ubuzima bwanjye bw'ibihe byose ku buryo ujya kuririmba ukumva Yesu ni wuje nta n'ikindi kintu seza uri umunyacyangugu kubera ko impamvu mbikubwiye bivugwa ko ari bo bantu bakizwaga cyane mu myumvire y'iwacu mu itorero byajyaga bivugwa yego bakizwaga cyane ugasanga nyine bafite ibintu bya Yesu by'umwimerere adakunda gushaka kuvangavanga hanyuma imyaka ishize yose uracyaririmba Yesu bo nta n'ikindi rega twabona
Yesu niwe muyobozi rero aho mvuka byo mvuka mu karere ka Rusizi yego kuko uzabigumane nzabigumana imana inanshoboze inshoboze mu bihe bisigaye tubwira abantu Yesu ko agira neza ariko uzi Yesu ushobora kukumara icyaka cy'inzoga hari mu ndirimbo nuko ntayisoje neza hari akantu kavuga ngo wadukijije umwakuma na udumwuka wera udukura mu bibi uduha bibiliya udukiza gusoma inzagwa none dusoma inzandiko iza Pawulo Yohana n'izindi nziza udukura mu matanura y'umuriro tugaburira amata twariho twihebye none turagushimiye wadukijije amahane none dutuye mu mahoro yewe mana wagize neza wadukijije umwakuma na uduha umwuka wera udukura mu bibi uduha bibiliya udukiza gusoma inzagwa none dusoma inzandiko iza Pawulo Yohana n'izindi nziza udukura mu matanura y'umuriro tugaburira amata twariho twihebye none turagushimiye wadukijije amahane none dutuye mu mahoro yewe mana wagize neza amashimwe nayawe yewe mana wagize neza amashimwe nayawe yewe mana wagize neza amashimwe nayawe yewe mana wagize neza hanyuma mbere ko dusoza Izayi hari ibibazo utancika ntakubajije mu myaka irenga 10 umaze muri uyu murimo bivuze ko utawinjiyemo kiri mutoya yego hari ikintu nashaka kubabaza nabonye mu bantu abantu binjiye muri karriere yo kuririmba baririmba byo twita karriere solo yego ari abadamu baragumyije bara abadamu ariko binjiyemo bakira abakobwa nabinjiyemo bakira abasore ntabwo bashaka no kubera iki dufite urutonde ntabwo ndi buruvuge kugira ngo atagira untera amabuye ariko abantu nzi benshi baririmbye bakira abakobwa n'ubu baracyari abakobwa abarimbye bari abasore kandi ibi ni ibintu abantu bakora bigakora ku murangamutima abahanzi mukundwa n'abakobwa benshi ni ikibazo cy'amahitamo kibagora ni ikibazo se cy'uko ahubwo babatinya bo ahubwo hari igihe urabona hari abagiye babikora bagiye bimariya nanakunda navuga ngo nshobora no kureberaho buriya nka Simon Kabera misawa Alexis Dusabe bo ba Porner na hari benshi bagiye babikora ba Uwimana Aime kandi bari mariye ahubwo nibaza ko nigiye kiba kitaragera ariko mu byifuzo by'abo bantu benshi rero zina nshobora kuba nzi ubu dufite ibyifuzo by'uko Imana idufasha noneho tukagira andi maboko umuntu ntaba uburyo y'umuntu ari wenyine hari ashobora gukora ikintu ntacyuzuze biri kuri levo ashobora kubikora muri babiri so rero nibaza ko kimwe mu mpamvu ari uko igihe kiba kitaragera kandi buryo gukora ikintu utariyumvamo neza ntabwo biba ari sawa ariko tumaze gukura tugomba kubihindura mu mpara abagabo tutagira ntaga abagabo dukunda kugaragaza ko twakunze abandi bagabo bagenzi bacu no mu rusengero kwa ngo uzaririmba ubona abagabo bafashijwe ni gake uri umugabo ariko yari abagore baririmbye abagabo barafashwe ngiye kubona nakubwiye ko ngo ukunda bivuze ko wabibwiwe n'abakobwa benshi byanze byemeye ntabwo njyewe byankoze ku marangamutima yanjye ngo hanyuma abakobwa be bitarabakozeho ni ikihe kibazo kuko kiragoye ariko byarakunaniye guhitamo oya ntabwo aricyo ahubwo kakwa kundi abisirayeli bagendanaga n'inkingi y'igicu yahagarara bagahagarara yego yakomeza bagakomeza ariko njye nibaza ko ntabwo inkingi yawe irahagarara ariko ubu ngubu ndifuza kwihagarara ndifuza kwihagarara donc urumva hari igihe nyine umuntu aba akivuga ati wenda reka mbanze nkora ibi bivane nko mu nzira n'urugero wenda umuntu afite uduplani
ariko buryo imigambi yose isozwa ni yuzuzwa cyangwa siterwa inkunga n'Imana nibaza ko ndabizi neza nubwo harabutambiye abutekereza ndabizi neza ko twese turi kubitekereza kabiri kuko twabitekerezaga mbere aha hanyuma ntabwo ndi bukore kuri ntakosabye abantu bakurikira indirimbo zawe bashaka kuzibona hehe urakoze cyane nafunguye channel channel yanjye na mazina yanjye Senga Isaie uzaye Senga Isaie niyo nashyizeho hanyuma hariho indirimbo ngira ngo turaza kuyishyiraho hasi muri comment baraza kubibona ahubwo mbere na mbere nanabasabe muze kuma subscribe yego bagukigikira no kwishyiraho rwose muraba mugize neza kandi Imana irabaha umugisha kugira ngo nubutaha ni album urumva niho nzabanza nyishyireho biramutse binakunze mu cyumweru gikurikiraho nshobora gushyiraho wenda nk'indirimbo nk'ebyiri muri iyi album cyashya hanyuma mumpe subscribe abantu munkunda hanyuma erega nabwo bwabyo abantu twizanye kuri babikoze zaburi kurikirwa n'abantu hafi 200,000 tekeza tugize umugisha bagata bagukurikirana nawe byaba ari byiza nta yindi nkunga wabukeneye hanze nta yindi nkunga wabukeneye hanze kuko byagutunga none bigatuma na bya byifuzo hari kifuzo nzinge nawe nyine dusengeye imyaka 10 tuba ngo mana iki kifuzo izaye wakimukoreye na za instrumenti shobora umuntu ashobora donc nabamenye inzira z'Imana ariko bampe bankorera ko kantu ikindi babisangize nabandi yego babisangize nabandi kandi donc dufatana amaboko turusheho kubwira abantu iby'ubwami bw'Imana sinzi niba hari abantu baririmbye baravuga ngo corona itaraza ngo intambara yabaga mu gihugu kimwe abantu bayivaga bahungiraga mu kitarimo ariko corona yo ije izibiringaniza nta hantu ho guhungira hari hahari dukwiriye rero natwe kongera tukarushaho ndetse nibi bitaramo byo mu mahoteli usanga bitaramo byo mu donc no mu nsengero yaba byashobokaga bikagabanuka tukongera tugasubira hanze ku misozi tukarangurura tukababwira ko kwa data ni mwijuru inahasi hiwacu so rero ba mushyigikire mu buryo bwose kandi ndabakunda nicyo nababwira murakoze cyane hanyuma mbere yo gusenga soza nagira ngo usabe umuntu ushaka kugukenera kukuvugisha yakubona guti ukoresha social media guteshe wa kamera gutanga nimero yawe ya telefone bo kuri Facebook na amazina yanjye no kuri Twitter mbaho na amazina yanjye no kuri Instagram naho ni Senga Isaie hanyuma urumva amazina yawe hari ahitwa Senga Isaie na uzayisenga Isaie kuri Facebook niho uzayisenga Isaie ariko ahandi ni Senga Isaie yego hanyuma ubu nimero ahubwo wenda twaza kuzifata mukaza kuzishyiraho hariya hasi abantu uwayikenera yamvugisha akakuvugisha yego hanyuma noneho baraduha kae karega akantu numva nasezereje abantu naka Yesu we ujumbafi Yesu ujumbafi Yesu we ujumbafi Uzimambamo bwauri munsi Yesu ujumbafi Munambara ngwana zauri munsi Yesu ujumbafi Tunsige ngenyine Ami Yesu ujumbafi Yesu we ujumbafi Yesu we ujumbafi Yesu we ujumbafi
Yesu ujumba afi unje ukumba barire ngami umugara guwawe ujumba afi mujie chama kuwa yanje ngami Yesu ujumba afi Yesu we ujumba afi Yesu ujumba afi Yesu we ujumba afi Yesu we ujumba afi Urugendo rubaye rurerure umutima urakunze umubiri uranze tunsige njyenyine mwami Yesu ujumba afi mu mwijima wo mu nzira Ami, Yesu, ujumba afi. Yesu, ujumba afi. Yesu, ujumba afi. Yesu, ujumba afi. Yesu ujumba afi watsingira murakoze turagushimiye imana yacu tugushimiye kugira neza kwawe gukomeye tugushimiye ko wabanye natwe muri ibi bihe bitoroshye ariko tugushimiye ko waturinze tukaba tujyumye kumukabazima izina ryawe rahabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo mana kandi tugushimiye ko waduhaye Yesu Kristo urangije uravuga ngo abazamwizera bose bazabona ubugingo buhoraho binyuze muri we tugushimiye ko waduhaye n'umwuka wera adufasha muri ibi bihe mu rugendo rujya mu ijuru izina ryawe rihabwe icyubahiro bana n'abantu bose bakurikiye iki kiganiro bakurikiye zaburi nshya mu izina rya Yesu Kristo ubaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo kandi ubavane ku rugero rumwe ubashyitse ku rundi mu rugendo rujya mu ijuru naho utwongerera imbaraga kugira ngo tuzasohore iwawe amahoro uzaturinde kugwa mu nzira mu izina rya Yesu bana natwe muri byose cyubahiro n'ubutware bikomeze bibi byawe ni mu izina rya Yesu Kristo msabye nizeye urakoze amen.